ntago nagufotoye ntago byemerwe kode we ni ko tutagira kamera uri umunyama kwa komisiyo mhm atanye bire ko witwa nde inora yumashitansona mhm kwa sani ya komisiyo we ushira abakinyi mu kibuga azi neza ko abakinyi ari batandatu ko karabanyamahanga ari batandatu hanyuma se niyo mpamvu yatumye igitego kibura igitego cyabuze mwa yego nega kunganya na gorira uganya na gorira gorira ni ikipe ngiri ku mwanya wa mbere ariko urano wagateganya dufite match esheshatu dufite match esheshatu tutarakina rero ntabwo ari igitangaza kuba tunganyije nabo se nk'abafana murishimye murumva nta kibazo nk'abafana se nk'abafana wa pere twe turahari ijana ku ijana kandi mbwiye abacashuro barabacashura mwabonye Abundugonda kuva ko bashobora kubatera maga nubwo bitaremezwa ko bishoboka nabyo maga ikosa mwarishyira kuri inde kuba abanyamahanga bari ikosa ni rya komiseri komiseri ni ufite ikosa nage pia rifite ikosa kuko APR yapanze abakinyi komiseri ni ukwe gushira kuvuga ngo abakinyi naba nimba byagenze kuri mwabonye APR yapanze batandatu komiseri nimba yapanze rero bari gusimbuza komiseri ni ufite ikosa kandi na mashini libeshye komisa atakwibeshya munganyije na gorira mukebeje yatsinze ibitego byinshi bitego bine aracyari imbere cyane nubwo mufite ibirana ariko muracyari inyuma nk'abafana nta bwoba mufite ke muzatwarwa igikombe muri shwa ariko se wabaga inama ukavuga ko abazi ugiye kubaga inama ugiye kuvuga wabaza inama inama ugiye kwibaga muri abantu 12 mugiye kubaga inama idahebeba inama itavuga inama idatera imigeri ugiye kubaga inama urangije witeye hejuru ubaza inama wabaza inka nose nk'umufana kuba APR imaze imikino itatu iherukanye ngabonetsemo igitego kimwe gusa abafana bamwe baravuga bati dufite ikibazo cyo gutsinda ibitego umuntu ushyira mu izamu na n'ubu ntibirakunda wowe nta kibazo ibyo ngibyo ubibona mu nk'umufana wa APR njye nk'umufana wa APR numva ikibazo nabona ni uko yaba APR gutsinda naho gutsinda ikanganya ndumva nta kibazo kirimo sibyo kandi soza mwumbwire abafana ba Rayon Sports babacashuro baza gucishuro ese bazacishuro bagaterekera umuzimu batazi bakagucishuro mbabwiye yuko mbabwije ukuri nibategereze ndabategereje bashyira kuri zine wizi kwa 12 bashyira kuri 12 hagati y'ayo matariki ni izina ry'imana ko bari gutsinda ibitego byinshi ni mukaba mutari gutsinda ntabwo wamufite wowe uzajya kubaga urukwavu ubaga inama itavuga ngayigereze ku ihene igeze ku ihene urebe ukuntu ikugira ikugaragura genda yibwiye ngo ibyo kubaga urukwavu ibyo kubaga inama itavuga gutsinda kiyovu siporo no gutsinda icyiciro cya gatanu rero uranaga ugira atsinze kiyovu ntabwo nasirebe ariko nawe gorira kunaniye gorira ariko se muzi ko gorira iri ku mwanya wa mbere murabizi abanyamakuru bamenye ko gorira ku mwanya wa mbere rero kuko ntabwo gorira itsinze ntabwo nyitsinze turanganyije APR izahora ryayo APR ni ikipe yo gukina na gorira bikarangira nta gitego ibonye mu izamu kandi yakinishe n'abanyamahanga barenze umubare n'umufana uranyuzwe we nta kibazo urishimye nawe urabazi abanyamakuru urabizi ko ajira barenze umubare n'umubare komiseri niwe uzi umubare yashyizemo komiseri niwe n'umufana we nta kibazo ufite ubi ntabyacitse abafana ba APR tuzayihora inyuma haba mu mvura haba ku manywa haba nijoro iyi mvura yaguye twese twa turi kuza kuri sitade ntabwo waduteye ubwoba mbwije ukuri kw'imana njyewe mpaye mpaye abacashuro ba Rayon Sports baca gucishuro kuri kaso kuri gorira haji abavuyemo haji buretse mubwije ukuri bari abakeshuri babwire ko mbahaye ubutumwa dore ngiye nayikoze intore y'umurashi internationali dore nayikoze ari imitutine iza dore iyi ngiyi ni ku ruhande rw'iburyo gatandatu dore iyi ngiyi ni ibumoso kuri karindwi dore cumi umuntu uzagenda icumi dore nguyu dore cumi na rimwe rutayizamu azibeshya turi mu karenga hari ni izina ry'imana kuraye uzambara kuri stade amahoro i Remera ku itariki zirindwi mbwiye abakeshuro ba Rayon Sports njye tuzahurira mbahaye ubutumwa njye nzakubita mbiri ku busa mbiri ibitego biri ku busa gorira kunaniye kuyitsinda rero uzatsinda ntabwo rero mbwiye gorira muzabaze yanga icyo ushaka ni reyo wowe muzabaze yanga ni ibizi ngo icyo ushaka ni reyo nta n'ikindi murakoze cyane
Abafite abakinnyi b'abanyarwanda bagomba gukina n'abanyamahanga bagomba gukina. Hagati y'ibyo ngibyo rero ubwo